papa yapfuye ngo bose batubabariye twebwe ko tutazi ibintu bijyanye n'ayo mafaranga yanyu. Arimo aragenda ashimuta buri umwe wese ufite aho ahuriye n'ayo mafaranga. we bite zuka ndebera kandi kise cyo niko muzeyi kigikenya kiramutse gipfuye amafaranga yanjye iki kintu kiramutse gipfuye noneho nasara kanguka muzeyi ahubwo muzeyi wapfa kuko n'idenda ryanjye wapfuye uri kuza cyasura ukona ko papa umukozi iki papa umukozi iki akubundi kira gisaza gutagipfa reka gukora amafunukira papa akwanura urushi wowe iki gisaza uko kigize mu buki umwana karyamye ariyara we bite zuka meze ute zuka meze neza mwese no kubera iki waryamye hano ku muhanda ababyeyi ngira ubwo uhora wibereye ahangaha mwana we none se byagenze gute kugira ngo uve iwanyu nakoze nisanga ku muhanda kungu iki ubwo wirirwa ahangaha ukarara yego mwana yanjye ahubwo se muvandi nimba hari ikintu ufite cyo kurya wanyihereye bya bigutiya byawe na bya bipantaro wambara urora sore Cishwa hano se vuba agenda mu gikoni. Cishwa hano vuba. Kambaye ubusa gusa. Wowe urareba iki? Wowe urareba iki? sha urabona nanjye mvuye ku ishuri nta kintu mfite ariko ubutaha ndamutse nje nkasanga urahari hari ikintu mfite nakiguha sha nta kibazo ubundi iteka mba ndi ahangaha waza ukahansanga yego nta kibazo hari ikintu mfite nkanyura nkasanga hari nagufasha bayi uvuze ngo iki? Iki gisaza kigize impumyi ntago ubibona cyangwa ntago ubizi? urabeshya Reka ukomeza kuvuga ibyo ntabwo mfasha twinjize papa mu nzu. ubwo suri kuvumvura ibiki Cyaso kiri n'amafaranga gipfuye kitaranyishyura bangiza ngo bamujyane mu nzu Cyaso cyane. turi kuvuga nibi Papa yapfuye. ngo none we nawe
ntabwo bishoboka. gusa kwigira uti n'igishaka gipfa njye kintu kibabaje ni idena ndimo naho ibindi n'ibindeba ubwo siba kwinyagiriza n'amadene yose kino gisaza akundi ubwo cyapfuye yapfuye. Uretse twumve ko ari na kizima ikiba n'ikintu n'ukuri dore wanjishiwe uretse tureka ari na kizima fashe tumujyane mu nzu banze urakabaze njyewe fashe tumujyane mu nzu kiri guhumeka besha ariko kizanyishura kizanyishura mudunda hasi ziba uri kumvumvura iki amarari yawe n'ababoyi nakohereje kunshakira umwana nukwirirwa mu ndindagiza aragukarangira akanyobwa hano wowe niki ubwenge cyangwa mbabarira umbwiza ukuri ndagutuma kujya kundebera umwana ukirirwa ureba ababoyi bakukarangira akanyobwa ariko urebye nabi pe urandengeje ntabyo umwana byumva birimo rwose humura ntugire ikibazo umwana araboneka hanyuma ubu ni kwa kangahe turi kuwa mbere koko ngiye kuzanzana umwana ryari oya humura birimo rwose ubu ziko abantu bazi ko ngira umwana umwe wenyine oya humura ariko birimo umva ikibazo rwose umwana araboneka birimo uburaya kubeshya nibyo ushoboye oya ntabwo ndinda rwose urambeshya pe oya humura rwose birimo iby'umwana araboneka kugira ikibazo rwose ariko ko wagira ngo umwana n'uwanjye nyine ntabwo tujya kubana wambiraga yuko umwana uzafasha kumurera ubu suri kumfasha iki humura umwana ni uwacu ibi narabyimiye wowe icyo ushyira imbere n'uriya mwana wawe gusa w'umuhungu birabigoryi mwarira mutarira iyo uri kwishaka kwigira umunyamitwe byanze bikunze azampa amafaranga yanjye ariko kuvuga si kimwe wowe kuvumva natanyishyura umubwira ko nzagaruka nazanzamuka sibyo ko atanazanzamutse se ubundi yabaye iki ntacyo yabaye ni muzima icyo gisaza ni ikinyamitwe ariko nzakivuna reka njye mu kazi ibindi ibyo birimo umwana araza kuboneka ibyo nta bindi ubwira ngiye gufata telefone ntihamagare wa muhungu amakuru yose ubundi nzayamenyera ku birimo reka njye mu kazi ariko kandi nimbimenye birimo humura ngira ikibazo nta soni nzurinda yawe koma uyu mugabo nzamugire gute ko buri gihe ahora ambeshya nzamwica ariko nambeshya mbese mani bro ndabona ibintu bikomeje kubingora bahise urabona kiriya gikapu twibye twasanze nta mafaranga arimo urase kiriya gisaza cyayabitse he mva mani bro urabona ibintu bikomeje kwanga bikomeje kuyoberana urabona kiriya gitipe kidusize ahangaha urabona uriya mutipe amafaranga tuzamwishyura tuzayakura he kiriya cyana se ubu akiri gukishyura ibiki urabona natwe amafaranga twarayabuze nta kintu twasanzemo twatumwishyura ibikize ni karibu Ese se mwabuja wa mugabo wambaye ukajya kumvira umwana wanjye ko mwabuja kubikurikirana umwana wawe ndi kumushaka reba igihe gishize umbeshya ngo uranzanira umwana wanjye ariko none igihe kirarangiye umwana utaramugezaho ariko se nk'iki kiniga gihora kijya kureba abamabuja buri kanya
ntabwo ngo kidusiza ngo kigiye kuri amabuja. ariko bro uzi ikintu kiriho nyiri n'amafaranga ari gwigwa n'abantu benshi cyane. Umubosi mukuru bibya n'amafaranga urumva arimo aragenda ashimuta buri umwe wese ufite aho uriye n'amafaranga. Uzi ikintu nakubwiraho ni ukugenda twigengesere kuko arimo arafata yica ashimuta bro. Ngo bose batubabariye twebwe ko tutazi ibintu bijyanye n'ayo mafaranga yanyu. Uravuye. Twebwe twikorera ibiyerete. Okay. Jambo rya nyuma. Amafaranga yanjye ari hehe? Nimwe mbaza. Bose amafaranga nawe tuzi. Si twakubwiye ko twikorera ibiyede gusa. Ibyo bide byanyu ntacyo bindebaho. Wowe n'umugabo wanjye muhora mumbeshya buri gihe. Mabuja rwose ibyo by'umugabo yasimbiriwe. Ako jewe ndimo ndabikurikirana umwana wawe azaboneka. Ko mbona mufite umugambo umwe. Ibyo simbiriwe. Kandi sinakubeshya. Reka nkubwire mpira hangaho ugende gukomeza nkubona ntabona umwana wanjye nta kintu bimaze ndi imbere senye. Ako ndabikurikirana ntugiye ikibazo. Genda unzanire umwana uzagaruka hano nzaniye umwana. Ubona amafaranga ngo hanayi. Wawe hangana ariko mbere. niba ari uko bimeze ibyo bintu uwo mugabo arimo arashimuta natwe tugomba kugenda twegigisereye kugira ngo amafaranga tuzabashe kuyabona. Ariko man niba kunumvishe ngo cya gisasa twashize tukimugaje tugire tuvanga batadufatira hangana none ugasanga turabiziza nabyo kuko twaramumugaje no hagatuza warakamenye. Ariko man usuko iyo ngingo ariyo cyane rwose twiyamira aho tukiranga tukivana. Ibide byanyu nta kintu bindebaho. Nshaka amafaranga yanjye. Bose batubabariye. Giga heriya. Ayiwe bose we tubabarire. Oya! Tubabarire we. Nshaka amafaranga yanjye mwazinga. Hasu. Temboraje. Mumbwira amafaranga. Ibyo bintu nta kintu tubizo bose we. Oya! We kutavuga wowe amafaranga ari hehe? Amafaranga ari hehe? Amafaranga ari hehe? Oya. Amafaranga ari hehe? Bose tubabarire. Amafaranga ari hehe? Biche, barangize. Oya. Ari hehe? Amafaranga ari hehe? Ntabwo tubizi. Ndacyari kubabaza amafaranga yanjye ari hehe? Ntabwo tubizi. Ntabwo tubizi. Boss. Ntabwo tubizi boss we. Abase no bafasha. Harakoyetse. Petit frère. Ni fresh isi. Zibini bari bakino. Ugiye Jivre wakino. Mukuru we baramufasha. Kubera za boro twakoze man. Kuri ya mafaranga twahitanye cyagiye.